Yesu bita Kristo de Corcovado. Oh yes. Arabageze Kigali kwa kabiri. Abara yo muri tayari kwakira umunya Brazil cyangwa ni bya bindi byanyu. Mamu sinziriye bimeze gute? Amen. Eh, aramanutse kwa kabiri. Kimuza yiri umunya Maroc no umunya Brazil. Kwa gatatu arakora imyitozo mu nzofe. Eh, kabisa. Oh I have. Ari Congo araguruka cy'ibintu. Yeah. Eh, nuko bimeze kabisa. Ubwo bare yo mutunganye amafaranga we mutegura amafaranga ikofiri tubuze ahagije Yes inshuti zanje aho muherere mwese ndabasuhuje by'umwihariko mbabwire ntindaba yambiriye kabisa mukomeze mugire ibihe byiza ari nako mushimira cyane weekend abantu kabisa weekend ishobora kuba iri muri weekend z'abaryohe nyuma yo gusubira ku gacupa bakagasoma abandi nabo babyukiye muri cross kabisa bajya kuzikoramo ibintu bya ruburyohe mu mihanda hano mu mucyo wa Kigali ibintu bya ruburyohe kabisa ubona ko abantu bari bishimiye ibi bihe bari bishimiye kuba basubira muri sport nyuma yo kumara igihe kirekire badakora sport ko babyifuza mu mihanda ariko bavuye noneho ku gacupa by'umwe ariko abasaza nabo benshi baramukiye mu gasporo ariko yavamo kabisa agagasoma ababashije kuba basoma ku gacupa mwese ndabasuhuje by'umwe ariko hanyuma tudatinze birumvikana nuko nyine ku munsi w'ejo tuzaba dutangira akazi abantu benshi bazaba batangira akazi kabo basubira mu kazi kabo bisanzwe nimuze kugotwa n'agacupa cyane kugira ngo akazi kataza kuba kagera mu kibagirwa kwa mwakinjiramo hanyuma rero turagaruka mu ikipe ya Sport Ikipe ya Rayon Sports irimo amakuru menshi cyane kabisa. Turi buhere kuri uyu munyabrazil ucinkweto ugiye kuza ni rutahizamu ikipe ya Rayon Sports yashakaga nyuma yaho ku munsi w'ejo ababashe kuba bakurikira match ya Rayon Sports kabisa mwabonye ko ifite ikibazo cy'umwataka de pointe ubita Sanogo nta kintu yigeze agaragaza ku munsi w'ejo mwabonye ko na Masoud Juma yaje kumukuramo turaza kugaruka kuri uyu mukino waje kuvugisha amagambo menshi abakunzi ba Ruhago bavuga ati Rayon Sports nyamara ishobora kuzatanga isomo rya Ruhago ibifashijwemo n'umusore bita Adolphe witwaye neza muri uwo mukino akabasha gukora save nyinshi zigera kuri eshatu zose zari zabazwe ko igitego gishobora kuba cyajyamo mu gihe uwo bita Eric Nshimiyimana abantu batangiye kumucisha mu ijoro bavuga ati nyamara umutoza afite ikipe nziza ariko se niba bura resita ku ikipe nka Rayon Sports ikoze umwitozo utari watwara igihe akabasha kuba ya bura amanota biraza kugenda gute akaza kubura insinzi hanyuma turaza kugaruka kuwo bita Mutatu Mbedi ibyo bimeze bite umutoza Masoud Juma ntajya avugirwamo Mutatu Mbedi ashaka kuza kuba yatangwa mu ikipe ya Gasogi United nyuma yo kugaragaraho ikibazo cy'imyitwarire itari myiza imbere y'umutoza Masoud Juma bakavuga ati njyewe ndi Masoud naje mu kazi hano kandi Rayon Sports ndabizi pressure yayo ibihari y'abafana bisaba gukora kugira ngo ubashe kuba wabashimisha iyo utabemeje ntabwo bishobora kuba byakundira ko waguma muri ikipe ya Rayon Sports byambayeho mbere ndabizi niyo mpamvu ngomba gusigasira uyu mugati wanjye ibyo byose turabiga kuko hanyuma turaza kugaruka ku macenga abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo bakubise ikipe ya AS de Kigali aba batangiye kuyaha amazina bahu ibintu byinshi cyane bagenda bayabatiza bamwe batanga komanteri abandi bavuga ibi ni byinshi bigiye bitandukanye ariko hari umwe mu washushanyije avuga ati iri cenga bakubise uyu mukinnyi iri cenga bakubise uyu nguyu njyewe naryise gutya byose turaza kugenda tubigarukaho turebera hamwe ayo macenga uko byari bimeze mu kibuga kuri uwo mukino ikipe ya Rayon Sports yakinagamo n'ikipe ya AS de Kigali turaza kurebera hamwe nanone abakinnyi baje kuba babanzamo mu kibuga ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports abari babanjemo ni bande turabigarukaho hanyuma turaza kurebera hamwe ese mbisubiremo urukiko rw'imikino rwimukiye kuri Fine FM rukaba rwahawe izina urukiko rw'ubujurire ni iyihe operasiyo bagiye kuheraho Sam Karenzi nyuma yo gushira kuri Twitter ye akagaragaza yuko urukiko rw'ubujurire ruzaba rutangira ku munsi w'ejo ku isaha y'isayine kujya ku isaha y'isasaba tariki ya kane z'ukwezi kwa cumi mwaka w'2021 kuri 93 n'igice kimwe Fine FM bahise kuba nafungura YouTube channel ese ni bangahe bamaze guhita ko bakora subscribe kuri iyo YouTube channel yahise ko ikundwa comments zatanzwe zo ziravuga iki nabyo turaza kujya tubigarukaho hano kuri Time Show TV ngibisanzwe hanyuma turaza kugaruka ku bindi byinshi bikomeje kugenda bivuga mu mupira w'amaguru yaba ku mugabane w'i Burayi yaba n'ahandi henshi hagiye hatandukanye turaza kurebera hamwe ese niki Suarez yaje kuba abwira Coman umutoza w'ikipe ya FC Barcelona nyuma yo gutanga assist ndetse akaza no gutsinda igitego uyu musore yaje kuba afata urutoke rw'agahera kabisa rukubita ku munwa abwira umutoza ati ngenda cyane Luis Suarez rutayizamuye ibihe byose
nyuma yuko mu kwezi kwa cumi mwaka 2020 uyu mugabo bita Coman yazaga kuba afata Orbiter Luis Suarez kangwa ati ntago ngukeneye hano byo turaza kugenda tubigarukaho hanyuma tudatinze rero reka tuze gato cyane duhita ko twashena twita ko tubiva imuzini muzingo ibi byose tujye kuba tucacambuwa Yes, yes, reka dutangire hano mu Rwanda birumvikana neza cyane. Duhere mu makipe akinaga imikino gishuti hanyuma tugaruke kuri Rayon Sports. Nuko ikipe ya Gasogi United ya kipe y'amagambo abantu benshi kunsigara itangwa ni ikipe y'umuntu ariko nta bikorwa yaje kuba inganya igitego kimwe kuri kimwe n'ikipe ya Marine. Hanyuma ikipe ya Mukura Victory Sport kubita Rutsiro bitego 4 kuri 2 Kiyovu ibasha kwitwara neza itsinda ibitego 4 kuri 1 hanyuma ikipe Police itsinda ibitego 2 kuri 1 itsinda ikipe ya Musanze Football Club n'ugutyo imikino byaje kuba igenda amakipe aravuga ati nyamara imyitegure ikomeje kugenda neza ariko umukino abantu benshi bagategereje kubera amagambo yari yavuzwe na Muhayimana Jean Claude umuvugizi se niba ariko namwita ariko nuvugira abafana b'ikipe ya Rayon Sports obita Muhayimana Jean Claude yaje kubavuga ati ese Kigali ni umwana imbere y'ikipe ya Rayon Sports tugomba kwikubita kabisa tukayi cacamba tukayereka ko twego twazenye abanyamaroc baje gukora itandukanye baje kwigisha umupira w'amaguru hano mu Rwanda cyane cyane ku bakinnyi b'abanyarwanda ni nakoze byaje kugenda kuko abanyamaroc baje kwitwara neza bacenga ikipe ya ASD Kigali usibye ko misubiremo ikipe ya ASD Kigali ariyo je yabashe kuba yarusha cyane ikipe ya Rayon Sports ariko Rayon Sports ukaziyo yabonaga wabonaga ko rwose yerekeza mu izamu kandi igatagatinga kuba babona igitego nuko baje kuba bahusha na penalty yaje kuba iratwa nuwo munya Maroc hanyuma iyi kipe rero ya Rayon Sports mu gukina uwo mukino nyuma yo gutsindwa rero n'ikipe ya Gor Ligi tayo kimwe ku busa abantu benshi bakavuga abagabo bati gutsindwa n'umwana wawe ni ibintu biseretse ariko ikipe yo tagati nukugira ngo ishaka abakinnyi bahoraho 11 bahoraho umutoza Masoud Djuma rero yari yaje kubanzamo abahe bakinnyi yari yabanjemo mu izamu bita Hakizimana Adolphe ashiramo umupeti bita Mugisha François ashiramo bita Muvandimwe Jean Marie ashiramo bita Ndize Samuel umusore w'umupolivalent ukina hagati agakina mu defense agakina ku ruhande ahantu hose bamukeneye arahakina hanyuma mutima defense birumvikana mutima Isaac yari arimo nyine ari kumwe n'ubita Habimana Hussein Suleiman Sanogo yatakaga Iramazane Pascal Ayub Ayit Laysan yari arimo Youssef Rehab nawe yari arimo ndetse n'ubita Willy Leandre Onana abangaba nibo babanjemo ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports bashaka insinzi bakaza no kuba bayigeraho hanyuma nyuma y'umukino ikipe Rayon Sports imara kubyitwaramo neza itsinda igitego kimwe igahusha na penalty ya bashe kuba yahushwa n'uyu Ayobe nyuma yo gucenga abadefenseri b'ikipe ya AS do Kigali abafana ikipe Rayon Sports bagiye kuri social media barandika bakora ama designer bafata abakinnyi babo bahashise reka mbari ko mbita babaje batangiye kubaha amazina bagaragaza uburyo bagiye bacenga n'uburyo bagiye bandarika ubusa abakinnyi bari bahanganye maze ku ikubitiro uwo bita Onana mu gucenga umudefenseri w'ikipe ya AS do Kigali akamwicaza hasi umufana w'ikipe ya Rayon Sports yaje kuvuga ati uyu mudefenseri yari ari kwiga koga agaramye amwita kwiga koga ngarama niko yaje kuba akora iyo design nkuko mbona ku mafoto agaragaza uwo bita Onana uburyo yaje kwandagaza umudefenseri w'ikipe ya AS do Kigali hanyuma ntiyaje gutinda uwo bita Ayobe yaje gucenga defense ikipe ya AS do Kigali ayo yandarika ahereye kuri urugwiro Herve Ezra turiki inyuma mwirukangaho niko kuza agacenga umusore wundi bari bahanganye yacenzo bita Piero abo bose arabandarika arangije atanga passe umudefenseri umwe abagize gucyaragwa rugwiro Herve asigara yirukanka inyuma umufana ukomeye yaje kuvuga ati no kwiga guhaguruka ngo avuga ati umudefenseri ikipe ya AS do Kigali yabashe kwiga guhaguruka kuko ejo byari byanze maze noneho kwikubitira uwo bita Onana yaje gufata pasa cenga abadefenseri
maze umufanikira aje gukoraje kuba ati nukwiga gukamba kamba kabisa ari amazina menshi ikipe ya Rayon Sports abafana bari batangiye kugenda bahimba abakinyi b'ikipe AS Dakar Kigali mu gihe jo bayigaragazaga nyine bayicengagura ukabona yuko ikipe AS Dakar Kigali abare yo bayishinja ati yafashe jeze yacu ubururu abari bwo bashaka gutangira kwambara ariko Rayon Sports ihora ari Rayon Sports ubururu n'umweru buriranga bafata ubururu bwose bagashira mu akero gatoya ntago bateze kuzagera ku bururu bw'ikipe ya Rayon Sports ndetse n'umweru w'ikipe ya Rayon Sports n'ikipe imwe rukumbi saka kuzamura umurindi w'abafana mu gihe icyerekezo cyose rero nuko ikipe yaje kuba yandagaza indi irayisebya ku buryo bukomeye hanyuma ikipe Rayon Sports nyuma y'ibyo byose nyuma kubona ko umusoro bita Senogo atitwaye neza mu bijyanye no gutahizamo aho bamuhaga pase nyinshi akazisitaraho izina akazisiga yabona baro ntabashe kuba yacenga ngo yinjire umutoza Masoud Djuma yamaze kuvuga yuko nta indi solution ihari usibye rutahizamu ngiye kuba aza nyuma yo kubura umurutahizamu muri MCC bagomba kuva mu ikipe ya MCC birumvikana na Cote d'Ivoire ikipe rero ntandi yirukankiye ni mu gihugu cya Brazil nubwo abanya Brazil badakunda guhira ikipe Rayon Sports ariko ngo uyu munya Brazil aracinkweto noneho ngo araje yereke abare yuko nta munya Brazil w'imfube ubaho ese uyu munya Brazil araza kuba abikora reka twumvumbite Axel avuga ku bigo by'uyu munya Brazil ese yitwa nde aje avuye he biraza kuba bimeze gutereka twumveho gato cyane Yesu bita Christa de Corcovada arabageze Kigali kwa kabiri abare yo muri tayari kwakira umunya Brazil cyangwa nibya bindi byanyu mama usinziriye bimeze gute eh aramanutse kuwa kabiri bizaba biri mu munya Maroc no munya Brazil kuwa gatatu arakora imyitozo mu nzofe eh kabisa oya have ari Congo araguruka cibintu yeah eh nuko bimeze kabisa ubwo abare yo mutunganye amafaranga yo mutegura amafaranga ikofitubutse ahagije ikofitubutse ikofitubutse kabisa eh eh ni atari Ngumu ya Brazil rero giye kuza mu kipe Rayon Sports giye kuza kugira ngo abashe kuba yayifasha mu gutahizamu kuko kugeza isaha ikipe idafite rutahizamu twita attaque de pointe wa undi uryana ugomba kuza kuba yagira ibyo ahindura muri ikipe ya Rayon Sports hanyuma dukomeza mu ikipe ya Rayon Sports tuvuge ko bita Mutatu Manasse Mbedi byo bimeze rite abantu benshi bakomeza kwibaza ati kuki Masoud Djuma atari guhereza umwanya wo bita Mutatu Manasse Mbedi Mutatu Manasse Mbedi numwe bakinyi bashatse kugura ikipe Rayon Sports nyuma yaho yari ari iwabo muri Republika ya Demokarasi ya Congo ikinshasa hariya mu mujyi w'ikinshasa bamusabye yuko yaza kwitabira imyitozo umusore aba ati ntabwo ushobora kuza mu gihe mutampaye kasha zanjye zose mwamasigayemo $1,500 cy'idolari bambwiye ati tega turayaguha niko byaje kugenda umusore yaje kuza aratega araza mu Rwanda birumvikana bamukubita kasha ziwe hanyuma mu myitozo umusore agatangira gukererwa mu myitozo kandi ibyo nibyo kubwira Masoud gose biba bigoye Mutatu Manasse Mbedi agakererwa mu myitozo Masoud akamureba abanyamaroke baze ugasanga saa 10 n'ebyiri bageze ku kibuga abanyakameroni ugasanga saa 10 n'ebyiri bageze ku kibuga Mutatu Mbedi akibwira yuko ariwe ikipe ya Rayon Sports igize gute igendera maze uwo bita Masoud Djuma arambwira ati please ugomba guhindura imyitwarire yawe ijyanye no kwitabira imyitozo ariko amakuru dufite n'ayahe nuko ngo Mutatu atishimiye iyirukanwa rya mwene wabo mu kongomani kandi ataranirukanwe atishimiye birumvikana uburyo yavuye muri ikipe ya Rayon Sports agiye akatwa umushahara ndetse ntabashe kuba yabona umusaruro bikaza kurangira asubiye mu ikipe ya Gasogi United uyu musore nawe ngo akaba ngo ashaka yuko ikipe ya Rayon Sports yabasha kuba yamurekura akigendera akayajya mu yindi kipe ashatse ariko kwikubitira ngo akaba ashaka kuba yakurikira mwene wabo w'umukongomani wo bita Gibukasa uyu Masoud Djuma rero akagwira ati uyu musore naramuka atagaragaje urwego rwo hejuru bishobora kuzamucanga gufata umwanya kuko uwo bita Onana yamaze gukonfirma ko umwanya wiwe awufite kandi bakina ku mwanya umwe na Mutatu Manasse kandi guca kuri karindwi cyangwa 11 aho ngaho ni ibintu by'uwo musore uwo bita Onana bivuze iki bivuze yuko uwo bita Mutatu Manasse Mbedi bishobora kuza kuba bimbana nk'ibisusa bikamubana ibibazo mu ikipe ya Rayon Sports nataza gufata umwanzuro agatuza agashyira agapira hasi akaba yajya gute akaba yakina kabisa nicyo dushobora kuba twakubwira ubwo reka turebe uko biriza kuba bigenda niba ashobora kwisubiraho cyangwa niba akomeza kurishwa benshi hanyuma bikaba byazamuviramo kuba yazava mu ikipe ya Rayon Sports amasezerano batabashije kuba bayongera nicyo twavuga hanyuma tuva aho ngaho none mu ikipe ya Rayon Sports tuvuge ku kirere tuvuge
kubindi bikomeje kugera bivugwa mu mpira maguru hano mu Rwanda cyane cyane mu ikipe ya AS Do Kigali. Ikipe AS Do Kigali nyuma yo gutsindwa n'ikipe ya Rayon Sports igatsindwa igitego kimwe ku busa. Umutoza Masudi Juma abantu benshi batangiye kugenda bamugaruka bavuga ati ni umutoza w'umuhanga, ni umutoza ukunda gutsinda uwo bita Eric Nshimiyimana. Ariko Eric Nshimiyimana yagiye ku gitutu kimeze gute? Kimeze ko we naramuka adatsinze ikipe ya Motema Pembe nta kintu azitwaza. Kubera ko bamuhaye abakinnyi bamuha igishoboka cyose, bamuha ubushobozi umukinnyi wese ukomeye mu Rwanda bakaba baramuhaye, ndetse bakamuha n'ubushobozi bwo kugura abakinnyi bo hanze. Uyu mutoza rero yaje kubona ko bishobora kuzamukomerana atangira kwituriza nta kintu yigeze asubiza. Hakaba hategerejwe kuzareba ku matariki ari imbere ese bizagenda gute, ese arasezera ikipe Motema Pembe cyangwa iramusezera, kuko nayisezerera azaba ari amahire, nasezererwa azahita ko yerekwa umuryango bitewe n'umukino yarayerekanye akina n'ikipe ya Rayon Sports. Habashe kuba yabona intsinzi ku ikipe yahabwaga amahirwe make cyane yo kuba yagira gute yo kuba yatsindwa uwo mukino. Hanyuma tujye kuri operation y'urukiko rw'imikino rwimukiye kuri Fine FM 93 n'igice kimwe ruyobowe n'uwo bita Sam Karenzi, akazaba ari kumwe n'uwo bita Taifa Brino, ndetse n'uwo bita Axel Axo. Uyu we waseze imbere kuri Radio DC nyuma yo kumukura muri groupe yari arimo. Ese ubundi operasiyo bazatangiraho ni iyihe? Operasiyo bazatangiraho ni operasiyo y'uburyo bafashe ikipe yabo barayishwanyaguza, bazagaruka ku kintu cyatumye bayishwanyaguza. Icyo wamenya ni uko bazagaruka uburyo Minisiporo yinjiye mu rukiko, bakagaruka ku buryo Ferwafa yinjiye mu rukiko, kandi urukiko rwaragaragazaga ibitagenda, kuko abagabo bajyaga ido n'ido bakinjira mu bintu byose bakavuga, n'akari muri bakavuga ibintu byose makipe agiye atandukanye. Rero niyo saga ejo bazaheraho hariya kuri Fine FM. Abagabo uko ari batatu benshi bakomeje kujya bavuga ati kuki batajyanye Kazungu Clever, ariko isaha yose Kazungu nawe ashobora kuzaba yabakurikira. Uyu mugabo, abagabo uko ari batatu bakunzwe cyane, bahise ko bashyira kuri Twitter zabo, cyane cyane uwo bita Sam Karenzi yaje gushyira kuri Twitter avuga ati, iki yavuze ni iki? Yavuze ati aho imfura zisezeraniye niho zihurira. Radio Fine FM umurongo 93 n'igice kimwe, YouTube channel Fine TV Rwanda, itariki enye z'ukwezi kwa 10/2021, isaha saa yine kujya ku isaha y'isaa saba. Tubafitiye ubwino bwinshi, nimudufashe guhitamo operation twaheraho kuko twabuze amahitamo. Bafite operation nyinshi, barashaka guhera kuri iyo operation ijyanye n'uburyo baba biranduye, hanyuma mu rukiko rugasenyuka bakarusigira Kazungu na Anta. Ariko abagabo baruryoshaga cyane uwo bita Sam Karenzi ndetse n'uwo bita Taifa Brono, bakaba nagiyongiye mu bishyimbo Sam bakamushyira muri biro akavuga ati rwose ibintu byo gukora ntari kuri mikoro bishobora kungora, ikintu kitajyanye no kuba nakora ntakoresha mikoro bizagorana. Ni nayo mpamvu yaje kuba ategereza amezi atatu ari gushakisha radio ifite gahunda. Radio ya Fine FM rero ikaba yamaze kumenamo agafaranga k'umushahara ndetse n'uko bagiye kuba bayizamura. Ku ikubitiro rero aba bagabo bakimara kugaragaza YouTube channel y'iyi radio, Radio Fine FM ikaba yitwa Fine TV Rwanda. Bahise ko bangera umubare w'ababakurikira, bahise ko bazamura umubare kugeza isaha bakaba bamaze kuba 290,000, mu gihe iyi channel nta bantu kabisa yari ifite bayikurikiraga. Noneho ikigaragara ni uko nabo bagiye kuzajya bakora ikiganiro live, ubwo hajya kuzaho competition imeze gutya, hajya kuzaho competition iri hagati ya Fine FM ndetse na Radio DC ndetse na B&B FM. Ubwo urumva amaradiyo atatu rwose ya siporo hano mu Rwanda agiye kuba akomeye, agiye kuba ari ya yandi y'umuriro. Tujye kuzatureba duti ese ni iyihe radiyo ijya gukurikirwa, ni iyihe radiyo izajya itanga ubwino? Ariko nkeka yuko ubwino bwa Taifa n'ubwino bwo bita Sam Karenzi ndakurahiye bushobora kuza kuba bukurura abantu benshi, Radio DC ikaza kuba ibura abakiriya bose bakaza kwigira kuri Fine FM. Nicyo ushobora kuba wamenya, gusa tuzaba tubibona ku munsi wo kuwa mbere, ku munsi wo kuwa mbere niho abantu bazatangira kumenya ati ese Radio Fine FM
YouTube channel yabo yabasha kuba yabona abantu igihumbi kuko nicyo abantu bo kuri Radio DC barusha andi maradio kuko YouTube channel yabo hari gihe igera ku bantu igihumbi live. Ese ku munsi wa mbere bizabyifashe gute? Ese wowe urateganya yuko nibaramuka bamaze kuvuga ku kintu cyatumye babasenya kuko Minisport yinjiye muri diri yabo bahabwa ati mwege muvuga ibitagenda gusa ntimuvuga ibigenda murazusebya bituma nyiri radio ndetse na televiziyo afata umwanzuro w'uko agomba guhindura abanyamakuru ariko mukabahindura ibintu byahise ko bibadirika ibintu byahise ko bijya mu mujyo utari mwiza. Reka tubitege amaso ku munsi w'ejo tuzumve uko bizaba bimeze hanyuma tuvaho ngaho mu Rwanda tunyarukire ku mugane buriya ikikomeje kugenda kivugwa ni match yahuje ikipe FC Barcelona ndetse n'ikipe ya Atletico Madrid. Atletico Madrid niyo yari yakiriye match, niyo yari yakiriye match ishaka intsinzi kandi yaje kuba ibigeraho maze uwo bita Thomas Lemar ku minota 23 atsinda igitego kuri pass yahawe n'uwo bita Luis Suarez. Luis Suarez ntabwo yaje kubabara ino kipe FC Barcelona kubera uburyo yayivuyemo n'agahinda kenshi cyane, yaje kugira gutya ayikubita igitego nawe ahawe pase na mugenzi we bita Thomas Lemar maze uyu mugabo cyo yaje kuba akora nuko yaje kuba afata urutoki kabisa arushira ku munwa abwira umutoza ati wibuke ko mu kwezi kwa 10 mwaka 2020 icyo wakoze urakizi cyo kunyirukana reka mbashe kuba naguseba nagusebya. Hanyuma ikipe ya Atletico Madrid yarebanjemo bita Jan Oblak hanyuma bashiramo orita Jose Gimenez, Mario Hummels, Stefan Savic, bashiramo orita Marco Llorente, Rodrigo De Paul, bashiramo orita Koke, uno mugabo umaze igihe kirekire mu ikipe ya Atletico Madrid, bazana orita Thomas Lemar, umusore muhanga cyane, Yannick Carrasco, bazana Luis Suarez ndetse n'obita Joao Felix, abangaba ne bari bashi kuba babanza muri attaque. Hanyuma iyo Barcelona yamaze kuba umwana wamaze kuba ikipe yoroshye yarebajemo bita Marc André ter Stegen muri defense yabane Oscar Mengueza, Ronaldo Araújo, Gerard Piqué ndetse no bita Sergio Destin mu gihe Sergio Busquets yararimo Nico Gonzalez, Frank de Jong yararimo Philippe Coutinho, Pablo Gavira ndetse no bita Memphis Depay abangaba no bari babanje kuba babanzamo ku ruhande rw'ikipe ya FC Barcelona ikaza kuba ikubitwa gutyo ikaza kuba ikubitwa n'ikipe ya Atletico Madrid ibwiye ati mwego mbaze kuba mwajya kugira byinshi mukora kugira ngo namwe mubashe kuba mwakwitwara neza mu yindi mikino izaba ikurikiraho nicyo ushobora kuba wamenya. Hanyuma indi mikino nayo yarayibaye birumvikana mu shampiyona mbwongereza Mani yaraye isitaye kimwe ku kimwe Burnley inganya ubusa ku busa n'ikipe ya Norwich City mu gihe nyine ikipe ya Chelsea yaje kuba ibikora itsinda bitatu kuri kimwe nubwo yari yarushijwe Leeds United itsinda kimwe ku busa na Watford Wolverhampton Wanderers inganya itsinda biri kuri kimwe itsinda ikipe ya Newcastle United Arsenal iba irasitaye inganya ubusa ku busa n'ikipe ya Brighton Hove Albion nicyo ushobora kuba wamenya aho ngaho mu gihugu cy'Ubwongereza. Hanyuma usibye Atletico yakubitaga ikipe ya Barcelona nuko ikipe ya Valencia yanganyije na Cadiz ubusa ku busa hanyuma Mallorca itsinda kimwe ku busa ikipe ya Levante Osasuna kubita Rayo Vallecano igitego kimwe ku busa match iza guhita ko irangira gutyo abantu bavuga ati nyamara muri Espagne naho ashobora kuzaba havamo impinduka yo ku rwego rwo hejuru no kubitega amaso tukaza kuba tureba ese nihe kipe izatwara igikombe nihe kipe ifite ubushobozi bwo kuba yagira ikintu gikomeye ikora hariya kugirire byiza ari nako n'ibiganiro byacu ubisangiza inshuti zawe zose aho ziva zikagera mukomeze mumerewe neza cyane.